Nyine niyemeje kuguha akazi no kugutunga. Ubwo se nguhaye akazi kanjye, ukaba utabasha no kuba wamesa akariso kanjye, ugake gakomeze gasa umwe nk'uko kasaga gusa, urumva waba umara icyangaha? Ese ko mbona wazindutse se, noneho ni amahoro? Naje kota akazuba hangu viranyishe. Ariko koko numvishe waje mu gicuku, wari wagiye hese? Ego ko nabyo nagiye hano hepfo nyine ku bashuti banjye, turya sho, twanyweye, yumva byeri zenda kunyica, niba ngo nyine ubona nitaretse ku Sha, kazuba. Usigaye ukunda kugenda nawe, wabaye kaguru. Nusi uba ugenda ubwo ko ujyahe? Nicara aha ngaha se ubu nkora iki? Hmm? Mwisa buri icyo ukora hano, ukareba n'utuntu twawe utunganya ushyira ku murongo. Umva, ntabwo bizi, reka reka, ndabisiga nkegera kwirasho n'abandi bana bakiri batoya. Yaba uwari uhari nawe ngo urebe, twariye turanywa. Rero nimba ari swingi z'abasinzi barifashe ngo bagiye guhaha ubugari saa 6 Ibaze! z'ijoro. We, ubwo se bugari, mana yanjye, ubugari wanyweye n'inzoga, noneho mwari Ubugari. gupfa. Kandi twaburiye. Nawe wariye ubugari? Njye nariye Ese utunyama, wamungani numvaga we, ngiye gupfa. ko naheruka kubona uteka n'akanyama, byagenze gute? Sha, ntabyo uzi si ubwo nawe uracyavuga inyama, inyama z'2000 n'ikiro. Babarira akazi karabuze, dore n'abakiriya barabuze. Ariko noneho ndumiwe. Sha, ejo bundi narazitetse, ndagushaka ngo dusangire, ndakubura Oya. kubera kwirirwa ugenda Si ubwo kwawe. iyo umpamagara basi nka Kandi telefone yawe itari iriho se, urumva nari kubigenza gute? Nari ukuntu ijya ishiramo umuntu, nanjye nkagotwa nkibagirwa kuyicaginga. Ariko ubutaha nuziteka uzampamagare. Njye rero nsigaye ngira n'ubunebwe, imirimo Kubera iki se? iranyica. Sha, ni danje. Ndakoropa, nkoza amasahane, nkasasa, nkavoma, nkagira gute, nkakubura. None se Mana, wagira ngo bigende bite? Ngo iki? Wari kugira ngo bigende bite? Ugomba kubikora da. Danje mwana we. Ndakumva icyuya kiranyica, kikuzura neza no ku ikariso, nkavanamo nkashyira hasi. Ibaze! Kubera Rero imirimo. ugomba gushaka umuntu uzajya ugufasha. Ahubwo ako kantu uzi ko ariko namukura he se ubu? Ese wamubura? Abantu baribunze, ugahamagara n'izo nshuti zawe ukazibaza, ntabwo zakuburira umuntu rwose Ubu wagufasha. Nabo barabimbwiye, ahubwo n'uwangiye iyo nama, ariko nabo baramubuze, nabo baramushaka. Ibaze, ni ukuri nta n'abantu bo mu byaro se muziranye ngo bagushakire umukozi? Kuko abantu bo mu byaro bo mba numva bazi abakozi pe. Sha, byihorere, bahese. Sha, nta muntu n'umwe wo mu cyaro tuziranye, kandi ni ukuri pe, ibintu binesha umutwe, mba numva nenda gusara. Sha, humura we, niba ufite amafaranga umukozi uzamubona. Urabeshya. Sha, umva, Imana imfashe, Imana imfashe rwose pe, uwo mukozi mubone, kuko rwose ndahagarara nkumva utwiba turashoka mu ikariso. Si ureba dosi ngutu? Ubwo birumvikana ikariso iratoha. Gutoha gusa, wagira ngo ni ikigabo cyari ubunyobwa kiba cyarangirije mu ikariso yanjye, kuko n'ubu ngubu ureba icyuya kiba cyuzuyemo no hejuru. Ubwo birumvikana nyine, ugomba gushaka umukozi uzajya ubigukorera byose, kuko nta kundi wabigenza. Ahubwo ako kantu we uzi ko ari agatekerezo. Ngira vuba nyine, mushaka ujya gukorera buri kimwe. Ahubwo se ushaka umuntu umeze uti? Nyine urumva ndashaka umutipe nyine, nuwumva yaba ari umusore, ntabwo aba ari umukobwa, wapi. Nyine umutipe utari muremure cyane, utanabyibushye, udafite ibibuno, urumva, ufite ubwanwa, ufite umusatsi, urumva. Kuko nawe nyine urumva abakiriya dore baranabuze, yajya nansayidira mu gihe nabuze n'umwe ubingirira. Ndumva ahubwo bikaze. Ahubwo se ubwo si ubwo uwo muntu, ahubwo ndumva atari umukozi, ari umugabo ugiye gushaka. Oya, yaza ari umukozi, uri kumva, ni naho yazajya akora ibintu neza, uko mwongeza n'agashahara, nawe nikagenda amenya nyine ukuntu ibintu bigomba kugenda. Gusa urumva yaba azi aho ngaho gusa? Gusa urumva njye nazana umukobwa mbane nawe mu nzu se, bimarira iki? Ariko niba ari uwo nguwo ushaka, abahungu b'iki gihe ntabwo uzi, barasaze, uzamubona. Oya, kandi mbona. Mwiza pe, wifuza, uzamubona, uzajya ugukorera buri Kandi wambwiye kimwe. ko ugiye kumunshakira. Yenda ndabijyamo, ubwo nyine ni uko ntibyanga, nawe wirwaneho n'abashuti bawe babwire. Ntabwo byakanga, ahubwo wowe rwose undwaneho unshakire umutipe nkubwiye muremure, ufite. Ufite agasatsi, ufite n'ubwanwa. W'igikara se cyangwa w'imibiri yombi? W'imibiri yombi. Okay, ako kantu ahubwo. Urumva hari se? Sha, simbizi neza, gusa ndibuze kukubariza mu nshuti zanjye numve niba hari uwo twabona tu. Shano kuri pe, nukungira vuba, kuko ndebye nabi nazagwa ahangaha, nazasaza imburagihe, nkata umugongo narabyara. Sha, ndabyumva pe, hano bakomanzira. Reka, wasanga atari ahangaha nyine ndi kukubwira. Nyamara ndumva ari hano. Wandebe umuntu uri gukomanga. Reka ndebe uwo ari we. Ufashe iki kubyutsa ukomanga? Nagira ngo mbaze nimba hano hari inzu ikodeshwa, byaba ngombwa nkahabona n'akazi. Akazi? Ngwino winjire uvugane n'utanga akazi. Iby'inzu byo simbizi, waza kubaza abakodeshamo hano inzu. Injira. Dore nguriya, hanyuma genda ufate kariya gatebe uze wicare hano mu biganireho. Kariya? Eh. Ngize Imana, dore nguriya umukozi. Umva, naza tubivuganeho. Uzi ko ameze neza. Ndabona nanire buriya, ndabona yakora gahunda neza. Urabona se atari umusore arimo? Wa musatsi nashaka. Nuko rero nguyu ushaka umukozi mwavugana. Rwose nta kibazo. Mbese bitese musore? Meze neza, ndi amahoro. Bakwita ndese? Hmm? Bakwita nde? Amazina yanjye banyita Jonathan. Mu rugo iwanyu wese ko mbona utari uwa hafi? Iwacu ni Kagitumba. Amaha inka rero, ngo ni hehe? Kagitumba se ntabwo muhumba? Kagitumba nyine ni hirya iyo ngiyo hafi n'umupaka, dore wa Uganda. Ariko nyine biba bigoye kugira ngo umuntu agere inaha ngaha, gusa pe nigisha nk'8,000 byonyine kugira ngo ngere inaha. Amaha inka data, ko numva se umushahara nari kuguhemba wose ushiriye mu matike? Ntabwo bishoboka, none se njyewe haranzasubirayo ishwi? Ntabwo uzasubirayo, none Ntabwo uzaguma i nzasubirayo Kigali uje pe. gutura? I Kigali nyine niyemeje kuza gukora akazi. Ubundi se musore, akazi ushoboye ni akahe? Ariko mabuja, noneho byagera ku kazi mba umuntu utandukanye, witonde. Utaza bya bikabyo by'abakozi. Ibikabyo by'abakozi? Njye ntabwo ndi umukozi rusange, ndi umukozi itandukaniro. Ibintu nshoboye bitandukanye n'iby'abandi bakozi bose bashoboye, kuko njye buriya n'iwacu bari babizi, nshobora kugutekera igitoki kirimo amata. Karaba. Ngwi! Noneho nawe uragira ngo se umuntu aguhe akazi byihuse? Niko ubu ni bya bikorwa by'abakozi, umubwira ngo uzi gutera ishati pasi, ngo ndabizi. Ahubwo Ugasanga akayitwiga yayigize. cyangwa Umva ikosa yayibitse. nkoze, umva ikosa nkoze, mbabwiye ibintu birenze imitekerereze yanyu, ariko njye ndabizi ko bishoboka. Simva ko atangiye kudusuzugura. Uzi we. guteka igitoki kirimo amata Ntabwo gusa. sinshobora kugusuzugura tutaranakorana. None? Kandi sinanagusuzugura, gusa ndakubashye. Buriya turetse n'icyo gitoki kirimo amata, nshobora hariya kugutekera umuceri wo mu bwoko, baranze guteka umuceri wo mu bwoko burindwi, wa muceri warya uri kumva ngo wumva ngo uribwaribwa mu mubiri, ngo mu nda ngo harakurya, ngo hari ibiryo ngo urya mu nda akakurya. Ahubwo yaraje Ibyo ntabwo kurwaza nshaka kubyumva. inzoka. He. Ngiye murwaza inzoka. Ndabona agiye kunyica. Ubwo se uzi guteka akawunga musore? Yararararara, dore ngo gusonga akawunga ndayicumba neza, namara kuyicumba iyo nshaka mpita ndenzamo n'inshyushyu, cyangwa se nkashyiramo inshyushyu mbere, amazi agatogotana n'iyo nshyushyu, kawunga mbese amazi yayo ya marike nkayavanga n'amata, none mwaza kuza amenamo akawunga nkayigucumbira. Uzi guteka inyama? Yayoberwa gute se? Abantu bo hakurya iriya bajya bayoberwa guteka inyama? Kereka atari uwaho no kuntu bazirya. Nyine urumva impamvu mbimubajije, nabonaga adasa nk'umuntu uzi guteka inyama. Urumva ibikabyo afite, Ngaho nawe nyumvira, yatubwiye ngo mu guteka umuceri ngo ni qualité 7, siko yatubwiye? Arangije barambwiye ngo qualité ya nyuma ngo iheza ngo ni iya kane. Ubu ngubu azabasha kubara umushahara namuhembye? Ako mabuja, nawe rwose aho ngaho uransuzuguye. Ubu si ubu ngubu koko ushatse kuvuga ko nigeze niga amashuri abanza muri maternelle? Ngaho reka nkubaze, ubwo ngutumye ku muhanda nkaguha amafaranga 500, nkagutuma umuceri wa 800 na jus ya 25, wagarura angahe? Ahubwo si ubwo ngubwo urumva utabumaye makera? Namba si we unyumvira. Ndabivuga. Mubwira uwo mukobwa, ahubwo urabanza umwigishe, araguha n'ay'ishuri, umusobanurire. Ibyo yarahoze mvuga ngo ntabwo azabasha no kubara umushahara we. Oya. Ngo hoya. Ngo ndehe, ni ukuri ntabwo kubara umushahara wanjye byananira, ariko ibyo bintu hakuno none se wowe urumva waba umpaye amafaranga None se yuzuye? reka nkubaze, ko numva byagucanze wabaye nk'umusazi, fata 1000 cyo cyonyine ukuremo 800, uhita ugura na jus ya 25, nangahe? Igihumbi cyo cyonyine nkuremo umuceri wa 800, mpite ngura na jus ya 25. Ubwo ni angahe? Aha, ni amafaranga 1050. None hasigara angahe? Hasigara angahe? Hasigara 450. Mwese wakigoryi, iyo ubivuga hakiri kare ngo Bravo, byavamo. Warasaze. Numvaga umuceri, mbese umuceri ikiro si kigura 1000? Ako nyabo, reka nkubaze ikibazo kimwe, ngira nkugire njyewe ngufite sinadindira. None se ubundi mwanyizeye mukama akazi, njyewe ko ibintu mbishoboye, eh? Ikibazo se ni ukuguha akazi cyangwa ni ukuguha akazi ukakica? Si ibyo byose se, ugasanga uriya mukozi uteka umunyu mwinshi, utetse isosi ushyizemo amazi, wujuje isafuriya. Ntabwo umuntu aba yagutumye Nyabarongo, ntabwo umuntu yagutumye kumuha umunyu mwinshi ngo abyimbe amatama. Ibyo byose uzi kubikurikiza? Ariko se kuki mwumva ko akazi nakica? Njyewe ubundi nari nakajyamo ako kazi muri kuvuga ngo nakica, eh? Mwe mwababwiye ngo mureke kungeragereza mu magambo, mungeragereze mu bikorwa, kuko ibikorwa nibyo naje kureba. Aya magambo yo nari nyasanganwe n'igihe kinini. Sha, amagambo yo urayasanganywe pe, kuko ufite ibikabyo byinshi. Ubundi abantu bafite ibikabyo nkamwe ni mwebwe mwica ibintu mubishaka, kandi nako nta nubwo ari ukuba ubishaka, ahubwo ni ukwigira abantu babizi. Ntiwavuze ngo umuntu akwereke, urahura byinshi, eh? Ushaka kwerekana ko ukaze kandi ntacyo uzi. Ako mabuja, ako kantu urengejeho ntabwo kakugira mwiza pe. Ego ko ako se mabuja, ubundi wampaye akazi, ayo magambo yose uri kumbwira ko ashobora gutuma nanibagirwa akazi njye nari naje gukora hano. Use koko watse kwirengagiza icyanzanye? Icyanzanye ni akazi, mbabara mu makazi. Umva rero nkubwire musore, ndaramuka nguhaye akazi kanjye ukabyica, nzahita nkwirukana. He, ase ubwo urumva nakica akazi? Ha, ubu rero ukuntu bugiye kugenda, ndabanza nguhe iki, gukoresha icyumweru, ndebe ko uzi akazi, uzi bya bindi byose witakaga, ndebe ko ubizi koko, uzi gukora akazi neza. Ntimbona Ubwo ubizi. Ubwo ngubwo waragiye urunda ibyenda, urunda ibyombo, Ibyo si ubibonye? ibisafuriya bidakubye. Akuzi ko nta soni mugira. He, ubwo kare kare kare, kereka nimba nzakora neza nanjye ukampemba icyo cyumweru. Nanjye niba mubwiye ngo ndabanza nguhe icyumweru ndebe ko uzi akazi neza, niba ukazi nzakomeza nyine nacyo gishyireho ku mushahara wawe. Ariko nibona hari ibyo wica buri munsi, mbyuka nkaza kukwicara imbere ngo nkwerekere kandi wambwiye ko ubizi. Upfa kuba njyewe nzakora neza nacyo ukakimpemba, ibyo nta kintu bimbwiye. Ibyo Ahubwo se nanjye uyu muntu bindwanya. witakuma gutya ubu ngubu arakaraba? Mbabarira ndebe. Nakaraba se, nakaraba. Tega Nakaraba. barebe. Nakaraba iwacu amavuta yarabuze, amavuta Reba. yarabuze. Yaragubye, reba. Oya, uyu ni umwere wo kutishyira. Reba izo mbyiro ufite, wagira ngo Ariko si izi mbyiro urabona ari nyinshi? Mana y'isi n'ijuru. Harya ngo ni ka gito, yewe. Niba uza wikurunga mu ivumbi, niba uza wisiga ibiki, ndebera we. Reka mbanze nkubwire. Aho se ujya mu bantu ukisiga ubuto ngo bagire ngo usa neza, kumva gukaraba kera? Uri Ndebe. kunyumva? Uri kunyumva? Tukigera hariya, Yawe, abakozi ufata baragwira. amazi, icyogesho n'isabune, woga n'ibinaba ngombwa, umbwire nze ngutsirite, kuko ndabona ukabije. Oya, nta kibazo rwose, nimba ushaka ko inzu yawe nyinjiramo noze, Neza. ndayinjiramo noze. Pe. Pfa kuba nanjye nibonera akazi, nta kintu bimbwiye. Ewe we, ndabona ukabije. Ariko rero reka mbanze nkubwire, ubundi banza n'amafaranga wari ugiye gukodeshamo inzu tuyasangire. Si Ngo ubonye tuyagire akazi ute? se? Tuyasangire. Tuyasangire se, amafaranga ni ayawe cyangwa Ahubwo ni se bwo ayanjye? wayabonye, banza uyatwereke, banza We nyafite, uyatwereke. ndayafite, ari mu mufuka. Ngo waje uri Yasohoremo turebe. Ariko se mwagiye mwemera ibyo umuntu Nyine ababwiye? bikorere se, kuyasohora ruyakwatse. Umuntu wungingimira gutya, ubundi urabona azakora iki? Shengwe n'ubundi yaje ari umute, ese uyu nguyu afite amafaranga To yakunuye kugira ngo isakaza. abone hari ari ijoro rimwe. Ese aya ngaya ni iki? Jana. Ese ko Aya ufata si ubu harimo inzura. Itabamo Ese yaguye se. ko i Kigali haba inzu z'10,000? Ninde wabikubwiye ibyo ngibyo? Mwese nayibura inzu? Urabizi neza ko wayibona. Kereka ari lodge y'umunsi umwe. Iyi ni lodge uraramo umunsi umwe, bakakubara ni amasaha 4, ugahita Sha, munsubize amafaranga yanjye. Ubwo ngubwo kuri mwebwe nta gaciro afite, ariko kuri njye yaragafite. Tugusubize iki? Ngaha turayasangira. Ngo turagira ute? Yewe, nese icyumweru cyo urakimara ry'imicanga cyangwa urakimara ry'amabuye? Nyine niyemeje kuguha akazi no kugutunga. Ubwo se nguhaye akazi kanjye ukaba utabasha no kuwamesa akariso kanjye, ugake gakomeze gasa umweru nk'uko kasaga, gusa urumva waba umara icyangaha? Uzi ko wirya ngo ngiye mu makariso, ngo se waba waranyangaje mu buhe buryo usi? Ntiwaje uje gusaba akazi, ni uri umukozi se? Sha, ibyo jya kubibwira ibirunga igisenyi. Eee, ubwo aya mafaranga ushaka nyine ndebe kuri buyabone. Ndaje ngende nyahahemo umuceri kiri hariya mu nzu, mahe n'ibirayi kiri hariya, tuzasangira. Hakugira imikino wa mu mabuja we. Aho byanga. Nese ubundi ko numva uri kwikarakasa gutya, ubu nimufate ngewe tukagenda n'uyu nguyu tukaguha, nkaguha nawe akaguha, twarangiza kubikora tukayahama no mafaranga, tukarya tukamera neza. Ibyo ngibyo se urabyanga? Usazi ibyo ari byo. Ngo mukama. Tukaguha nyine. Aho ntaribi pe, ariko mukayahahamo hakagira utwo mukagira utwo musagura. Sagura se iki kandi turaba Gusa twaguhaye ahubwo ibyacu, ahangaha haravamo twabyibagiwe. ibiki? Mbese njye turaba tuguze? Ntabwo tuguze, ariko twese turaba turi kwiyondora. Turi gusaranganya. Twabyibagiwe ari Ibyo wowe. bintu ntabwo bibaho rwose. Basi mugomba kugira dukeya mu mama. Turasaranganya, ahubwo se wabyemeye? Okay, nta Urabyemera? kibazo, ngenda byemeye. None se ubwo ikibazo ndi kwibaza, ndahera kuri nde? Mva nawe ra, ninde wakwangaje se? Niwe uri buherewe. Ahera kuri mabuja wawe, wumva ibyo ari byo. Ntaho janjye nemera. None se? Noneho ahubwo tunagire vuba vuba. Tugende, ntari. Ariko nose kuzana isereri ngo amafaranga yawe nyuma. Yiki se? Twakwica twe, nta mikino. Arayafite Umugabo se? yahindukira n'ahandi, ariko ku ijambo ntibishoboka wowe. Okay, sawa, tugende. Umva kese, tugende sha, tugende dukubane hashye koko. Nanjye kandebe kanyemeza. Noneho ko uri buducike sha. Mabuja, ngaho rero ukuramo bari we mbanza. Mabuja, uranoroshye.